Shalom, shalom, hobe hobe cyane, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Ubwo duherukana muri partie ya 18, twarebye uburyo bwo gusenga, turavuga ngo: ese gusenga ni iki? Gusenga ese bitumariye iki? Ese bidufasha iki? Ese inyungu zo gusenga ni izihe? Twabonye ko gusenga ari ukuganira n'Imana. Tubona umugabo witwa Salomo, uburyo yasenze Imana, ariko mu bihe byo gusenga atangira ikiganiro hagati ye n'Imana. Tubona uburyo ki Imana yamusubije mu isengesho yasenze, Imana iramusubiza. Twongeye tubona uburyo Kirisito nawe yatubereye icyitegererezo cyiza cyo gusenga, ngo arangije ngo ahatira abigishwa be, arababwira ngo: nimwikire mu bwato mwambuke hakurya, arangije ngo mbanze sezerere abo bantu. Ngo amaze kubasezerera, ikintu yakoze, ngo yazamutse umusozi ajya gusenga ngo ari wenyine, azamukayo ari wenyine, asengerayo ari wenyine. Twabonye yuko rero tugomba kugira ibyo dusezerera, tugomba kugira abo dusezerera, tukagira ibyo duhata kugira ngo byigireyo, byabanze byambuke, bibanze bifate hakurya, hama tuzamuke umusozi w'amasengesho. Gusenga ni ukuganira n'Imana, ni ugukorera ubusabane bwimbitse hagati y'umuntu n'Imana, hagati y'umukristo n'Imana, ubushuti bwimbitse. Twabonye uburyo ki umuntu, kugira ngo ubushuti bwe bukomere n'undi, habaho ikiganiro, habaho kuganira, kubazanya amakuru, gusabana byimbitse. Rero natwe kugira ngo tugirane ubusabane bwimbitse n'ubushuti bwihariye n'Imana, biradusaba gusenga, kwinjira mu buzima bwo gusenga. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Uyu munsi rero turareba icya kabiri. Icya kabiri, haleluya! Turareba icya kabiri. Icya mbere twabonye ko gusenga ari ukuganira n'Imana. Icya kabiri rero, gusenga ni urufunguzo rukingura ijuru. Haleluya! Gusenga ni urufunguzo rugira gute? Rudukingurira ijuru. Reka dusome ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana muri Luka 3, 21 kugera kuri 22. Twihuse, Luka ni igice cya 3, umurongo wa 21 kugeza kwa 27. Gusenga ni urufunguzo rudukingurira ijuru. Haleluya! Ahangaha tuhasanga inkuru ya Yesu igihe yabatizwaga, igihe Yohana Umubatiza yamubatizaga. Haravuga rero 21, haravuga ngo, umutwe w'amagambo aravuga ngo: Yesu abatizwa. Nuko abantu bose babatijwe na Yesu, abantu bose babatijwe na Yesu amaze kubatizwa, agisenga, ijuru rirakinguka, Umwuka Wera aramumanukira afite ishusho y'umubiri usa n'inuma. Ijwi rivugira mu ijuru riti: ni wowe mwana wanjye nkunda, nkakwishimira. Haleluya! Ngo ijwi rimanukira mu ijuru agisenga. Imana ishimwe cyane. Yesu amaze kubatizwa, hari habatijwe abantu benshi, yabatizanywe n'abantu benshi. Yohana yabatije abantu benshi. Muri abantu babatijwe, ngo na Yesu yari arimo. Ariko Yesu amaze kugera mu mazi, amaze kubatizwa, ngo agisenga, haleluya, amajije gusenga, ngo ijuru riramukingukira, ijwi rimanuka riva mu ijuru riravuga ngo: ni wowe mwana wanjye nkunda, ngo kandi nkakwishimira. Haleluya! Nshuti y'Imana, gusenga ni urufunguzo rwihuse rukingura ijuru ry'abera, rukingura ijuru ry'umukristo. Haleluya! Ijuru ryawe iyo ryakinzwe rikaba nk'umuringa, ijuru ryawe iyo ryakinzwe, niba rigitanga ikime, niba rigitanga imvura, niba rigitanga umugisha, niba rigitanga ibyishimo, niba rigitanga umunezero, urufunguzo rwa mbere ugomba gukoresha ni isengesho. Haleluya! Ugomba kwiherera, ugomba kuva mu bantu, ugomba gusohokaho gato, ukigira imbere ho gato, ugasenga. Hari inkuru ya Yesu nanone. Yesu ngo yagiye gusenga, arangije azamuka n'abigishwa be, abasiga aho ngaho, ngo yigira hirya gato nk'ahaterwa ibuye, arangije ngo arasenga, ahamagara Imana. Naho ijuru ryaramukingukiye, ngo maze ngo marayika aramanuka amwongeramo imbaraga. Rero nshuti y'Imana, gusenga ni urufunguzo rwihuse rw'umukristo rukingura ijuru. Haleluya! Iyo ijuru rikingutse ku buzima bw'umukristo, abasha kwakira. Kwakira iby'Imana yamusezeranije, abasha kwakira ibyo yasabye Imana, abasha gusingira ubushake bw'Imana, abasha kwinjira mu mugambi w'Imana. Ukeneye gusenga, nshuti yanjye, kugira ngo ijuru ryawe rigukingukire. Ese ijuru ryawe ryarakinzwe? Ijuru ryawe ryahindutse nk'umuringa? Isengesho ntirigera aho rifata? Ese urasaba ntuhabwe, wakomanga ntukingurirwe, washaka ntubone, urataka ntutabarwe, urahamagara ntihagire ukwitaba? Twete uyu mwana, nta muntu ukikwitaho, nta muntu ugukunze. Ndagira ngo nkutangarize ikintu kimwe: urufunguzo rushobora kugukingurira ijuru ni urufunguzo rwitwa gusenga. Senga, nshuti y'Imana, ijuru rizakinguka ku buzima bwawe. Nusenga wishyizeho umutima, ijuru rizagukingukira. Ibyo wasabye Imana, ibyo wategereje ku Mana, uzabibona. Ijuru rizagukingukira, nshuti y'Imana. Muzi igihe Daniyeli yasenze iminsi 21. Daniyeli amaze gusenga, ngo agishishikarira gushaka mu maso y'Imana, ngo Imana yari yamwumvishe. Haleluya! Imana yari yamwumvishije, ndetse iranamusubiza. Ngo ariko umwami w'Ubuperesi ngo ahagarara mu kirere cya Daniyeli, ngo atangira marayika uzanye ibisubizo. Ariko gusenga kwa Daniyeli kwakinguye ijuru. Marayika Mikayeli aramanuka, arwana urugamba mu kirere cye, arangije amugezaho iby'Imana yamuzaniye, iby'Imana yamusezeranije, abona Imana. Kubera iki? Gusenga kwa Daniyeli kwakinguye ijuru. Ukeneye amasengesho, ukeneye gusenga. Dukeneye kongera gushaka Imana, dukeneye kongera gusenga isengesho ridukingurira ijuru. Ngo agisenga, ijuru riramukingukira. Haleluya! Ijuru rirakinguka, maze ijwi riva mu ijuru riravuga ngo: Ni wowe mwana wanjye nkunda nkakwishimira, ni wowe ntoranya muri abo bose. Bose barabatijwe, ariko Yesu akarusho yakoze yarasenze. Yesu yacomotse mu bantu, yarasenze, isengesho rye rirazamuka rigera ku Mana, ijuru rirakinguka, ahamirizwa n'Imana. Ukeneye guhamirizwa n'Imana, ukeneye guhamywa n'Imana. Abantu benshi barimo barabyigana, bihamya, bavuga ngo: "Njyewe Imana uburyo inkunda, uburyo Imana inyitaho." Reka nkubwire, inshuti y'Imana, nusenga Imana izaguhamya, nusenga Imana izakwamamaza, nusenga ijwi rizavugira mu ijuru rivuga ngo: "Ni wowe mwana wanjye nkunda kandi nishimira." Haleluya! Reka gusenga kwawe kugukingurira ijoro, kugukingurira ijuru. Reka gusenga kwawe gumanura ijwi riturutse mu ijuru, rihamiriza ubuzima bwawe, rivuga ibyawe, riguhamye, rikubahishe. Imana iguhamirize, ivuga ngo: "Uyu nguyu ni we mwana wanjye nkunda nkamwishimira, uyu ni umukozi wanjye nishimira, uyu ni ubwoko bwanjye natoranije, uyu ni uwo nahisemo." Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ndakwifuriza gusenga isengesho rikingura ijuru, nshuti y'Imana. Reka nkubwire, nta muntu uzagusengera nk'uko wakisengera. Buri muntu niwe wimenyeho umubabaro we, niwe wimenyeho icyo akeneye. Ukeneye gusenga, ugahamagara Imana, ijuru rikagukingukira, ukumva ijwi ry'Imana. Ijuru ryagukingukiye, wumva ijwi ry'Imana. Ijuru ryagukingukiye, wakira icyubahiro cy'Imana, wakira ubwiza bw'Imana, wakira ineza y'Imana. Haleluya! Ndasenga muri aka kanya isengesho ryanjye: reka ijuru rigukingukire mu izina rya Yesu. Ijwi rimanuke mu ijuru, riguhamirize, riguhamirize aho ujya, riguhamirize mu kazi kawe, riguhamirize mu bo mubana nabo, riguhamirize mu muryango wawe, riguhamirize mu itorero. Nshuti y'Imana, ijuru ryaguhamirije, nta muntu utakwemera, nta muntu utakwakira, nta muntu utakwitaho. Ukeneye gusenga, ijuru ryawe rigakinguka, rigatanga imvura. Ukeneye gusenga, ijuru rigakinguka, rikazana umugisha. Ukeneye gusenga, ijuru ryawe rigakinguka, ukakira ibyo Imana yakuvuzeho. Ukeneye isengesho rikingura ijuru. Va mu bitotsi, va mu bitotsi, inshuti y'Imana, va mu bitotsi by'urupfu. Ongera usenge, ijuru rigukingukire, Imana ivugire hejuru yawe, ivugire kuri wowe, ijuru rigukingukire, ibihamya biboneke, biguhamirize ko kuri umwana w'Imana, biguhamirize ko uri umukozi w'Imana. Ukeneye gusenga, ijuru rikagukingukira, favor y'Imana ikakuzaho. Haleluya, haleluya! Ijwi ryaramanutse riravuga, bari bateraniye aho bose bararyumva, bamenya neza yuko bafite itandukaniro. Yesu atandukanye nabo. Hari itandukaniro riri hagati yabo na Yesu. Haleluya! Iryo tandukaniro ryazanywe no gusenga. Ukeneye itandukaniro hagati y'abo mubana nabo, y'abo musengana, y'abo mugendana, y'abo mukorana. Nshuti y'Imana, ukeneye gusenga. Nusenga, nshuti yanjye, hagati yawe nabo hazaba itandukaniro, hagati yawe nawe hazaba itandukaniro, hagati yawe nabyo hazaba itandukaniro. Imana izaguhamiriza, Imana izakuvugaho, Imana izakumenyekanisha, Imana izakwamamaza. Haleluya! Kubera gusenga gusa. Ukeneye gusenga. Icya kabiri, inshuti y'Imana, icya kabiri, inshuti y'Imana, ku gusenga gituma dukingurirwa ijuru. Gusenga ni urufunguzo rukingura ijuru. Ijuru ryawe rikeneye isengesho. Isengesho rikingura ijuru, Imana ikamanuka, ubushake bw'Imana bukaza. Yesu arasenga yuzuye umubabaro mwinshi, ngo ibyuya bye byari byahindutse nk'amaraso, ari ku musozi Elayono. Arasenga, aravuga ngo: "Mana, niba bishoboka, iki gikombe ukindenze." Yarababaye cyane, aremerewe cyane, abona isi yamwizingiyeho, abona ibyo agiye gucamo. Arangije aragenda arasenga, agira ubwoba bwinshi, asaba Imana, aravuga ngo: "Mana Data, niba bishoboka, iki gikombe ukindenze." Ariko arangije aravuga ngo: "Bibe uko ushaka, ntibibe uko nshaka." Haleluya! Ngo muri ako kanya ijuru nawe riramukingukira, marayika aramanuka ava mu ijuru, ngo araza amwongeramo imbaraga. Haleluya! Amaze kuvuga ngo bibe uko ushaka, marayika araza amwongeramo imbaraga. Ese nshuti y'Imana, ukeneye imbaraga? Ukeneye gusubizwamo imbaraga? Ukeneye gukomera? Ukeneye gukomeza? Ukeneye guhagarara? Ukeneye gushikama? Icyo ukeneye kuruta ibindi, inshuti y'Imana, ni urufunguzo rwitwa isengesho. Injirana urufunguzo rw'isengesho, ijuru rizagukingukira. Icyo ukeneye uzakibona, igisubizo cyawe uzakibona giturutse ku Mwami Imana. Ibitangaza byawe bizaza biturutse mu rufunguzo rwo gusenga. Gutabarwa kwawe kuzaturuka mu rufunguzo rwo gusenga. Gukingurirwa imiryango bizaturuka mu rufunguzo rwo gusenga. Ukeneye gusenga. Gusenga ni urufunguzo. Ibaze nawe, nshuti y'Imana, Imana yagusize uri mu gipangu, yaguhaye igipangu, ikaguha inzu, ikaguha n'urufunguzo, ukananirwa kurukoresha. Haleluya! Bimeze nk'aho natwe rero Imana yaduhaye byose, yadushyize imbere byose, ibyo dukeneye byose. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubyingingiye, mubisabiye kandi mushima." Haleluya! Bimenywe n'Imana binyuze mu kwinginga, binyuze mu gusenga, binyuze mu gushima. Ibyo ukeneye byose, haleluya, biri imbere yawe. Urufunguzo ukeneye kugira ni urufunguzo rwitwa isengesho. Ongera winjire mu masengesho, ongera usenge, ongera ushake Imana. Haleluya! Ongera ushake Imana. Ukeneye gusenga, ukeneye gusenga. Imana ishimwe cyane. Icya gatatu, gusenga biduhindurira ishusho, biduha indi identité, biduha ubudasa, biduha ubundi bwiza. Haleluya! Iyo dusomye muri Luka igice cya 9, umurongo wa 29, Luka 9:29. Imana idufashe twongere tube mu buzima bwo gusenga. Haravuga ngo: "Agisenga, ishusho yo mu maso he ihinduka ukundi, n'imyenda ye iba imyeru irarabagirana." Haleluya, haleluya! Ngo agitangira gusenga, Yesu agitangira gusenga, ngo ishusho ye mu maso he irarabagirana. Haleluya! Ihinduka ukundi. Ngo agitangira gusenga, abo bari kumwe bamwitegereje babona ishusho ye yahindutse ukundi. Ubuzima bwo gusenga, nshuti y'Imana, bujya buduhereza indi shusho. Abantu batubonagamo ntibabe bakiyitubonamo, bakatubona mu yindi shusho. Ya shusho abantu bari bakumereyemo, rya zina abantu bari bakumereyemo, bari bakumenyereyemo, ya identité abantu bakubonagamo, iyo winjiye mu buzima bwo gusenga, ishusho yawe irahinduka. Iyo winjiye mu buzima bwo gusenga, imibereho yawe irahinduka. Iyo winjiye mu buzima bwo gusenga, wakira ubundi bwiza, wakira igikundiro, wakira kurabagirana. Ngo agisenga, ngo ishusho ye irahinduka, ihindukira mu maso yabo. Barangije baramwitegereza, baravuga ngo: "Si uyu niwe twari tuzi, niwe twagendanaga, niwe twavuga?" Bavuganaga nawe, barangije bagira ibitekerezo, barabaza ngo: "Se niwe?" Nshuti y'Imana, iyo mukomeje gusoma iki cyanditswe, ngo baravuga ngo: "Duce ingando, haleluya. Ntabwo bikwiriye ko tugomba kubana nawe, ntabwo bikidukwiriye gukomezanya nawe, ntabwo bikidukwiriye kugirana nawe ibiganiro nk'ibyo twagiranaga, ntabwo bikidukwiriye kuvuga amagambo iruhande rwe nk'ayo twavugaga, ntabwo bikidukwiriye kumukora ibyo twamukoraga. Biradukwiriye ko tumwubaha, birakwiriye ko tumufata mu rundi rwego, kuko yagize indi shusho, yahindutse, ntabwo ari wa wundi." Nshuti y'Imana, ubuzima bwo gusenga bujya buzana itandukaniro mu buzima bwawe, bugatuma uhinduka. Uko abantu bari bakumenyereye ntabwo ariko bakikubona, uko abantu bakumvaga ntabwo ariko bakikumva. Ukeneye gusenga kugira ngo wambare indi shusho, ukeneye gusenga kugira ngo wambare ubundi bwiza, ukeneye gusenga kugira ngo ukurweho icyo kintu. Ijambo ry'Imana rambwira ngo kuri uwo musozi ngo niho nzamariraho igitwikirizo cy'ubwirabure, gitwikire mu maso h'ubwoko bwanjye, gitwikire mu maso h'abantu banjye. Ku musozi w'amasengesho niho Imana igukuriraho igitwikirizo cy'ubwirabure, ku musozi w'amasengesho niho Imana igukuriraho icyangiro, ku musozi w'amasengesho niho Imana igukuriraho igitutsi, ku musozi w'amasengesho Imana igukuriraho igisuzuguriro, ku musozi w'amasengesho Imana ikwambika ubwiza, haleluya. Muribuka inkuru ya Mose, ngo azamutse, ngo amaze gusenga, ngo aramanuka, ngo Abayisiraheli bamwitegereje, ngo babona afite ubwiza burabagirana, batinya kumureba, bituma yitwikira mu maso. Yamanukanye ubundi bwiza burabagirana. Iyo winjiye mu buzima bwo gusenga, hari ubwiza wambara, hari ubwiza wakira burabagirana, abantu batabasha gusingira, abantu bakavuga ngo: "Ese Mana yanjye, uriya nagendana nawe gute? Ese namubona gute?" Wakira ubuzima bwo kwifuzwa, haleluya, ubuzima bw'igitinyiro, haleluya. Wakira ubwiza bw'Imana. Ndakwifuriza gusenga, ndakwifuriza kwinjira mu buzima bwo gusenga kugira ngo uhindurirwe ishusho. Ngo bamaze kumwitegereza, babona n'imyenda yari yambaye ntabwo igisa nk'uko yari imeze, ngo basanga irera, basanga irarabagirana. Ubuzima bwo gusenga bujya buduhindurira imyambaro, imyambaro yariho ibizinga, imyambaro yasaga nk'iy'abandi, Imana ikaduha itandukaniro, ikaguha undi mwambaro udasa nk'uwo wari usanzwe wambaye, umwambaro w'akavukire, umwambaro umenyerewe, umwambaro wa rubanda rwose. Nshuti y'Imana, Imana ikawugukuraho, ikaguha itandukaniro, ikaguha ubudasa kubera gusenga. Ndakwifuriza gusenga kugira ngo wambare undi mwambaro, umwambaro wo kurabagirana. Hari umwambaro abantu bakumenyereyeho, hari umwambaro isi yakwambitse, hari umwambaro ibintu ibihe byakwambitse, hari umwambaro ahantu n'abantu bakwambitse, amagambo yakwambitse. Nshuti y'Imana, niwinjira mu gusenga, uwo mwambaro urawambarwa, urawamburwa. Niwinjira mu gusenga, urakira undi mwambaro wera. Ngo babone imyambaro ye ngo irarabagirana. Byavuye hehe? Bibiliya yatubwiye ngo agisenga, agisenga, haleluya, agitangira gusenga, ngo maze yambara indi shusho. Agitangira gusenga, haleluya, ngo imyambaro ye irera, irarabagirana. Ndagira ngo nkubwire, nshuti y'Imana, ugitangira gusenga ishusho yawe irahinduka, ugitangira gusenga wambara indi myambaro. Imana igufitiye imyambaro, Imana igufitiye indi shusho, Imana igufitiye ubundi bwiza, igufitiye indi sura. Reka nkubwire, nshuti y'Imana, ibi twarabyiboneye n'amaso yacu. Ntimubone uko tumeze gutya, uko dusa gutya, ngo mugire ngo niko twahoze. Ibi byavuye mu gusenga. Hari imyambaro twambaye mu gusenga, hari ishusho twakiriye mu gusenga. Ndakwifuriza gusenga biguhindurira ishusho, ndakwifuriza gusenga bikwambika imyambaro irabagirana, bikwambika imyambaro y'icyubahiro, haleluya, imyambaro y'ubwiza, imyambaro y'igikundiro. Nta handi biva, biva mu gusenga. Nusenga uzagira itandukaniro hagati yawe n'abandi, uzagira itandukaniro hagati y'abadasenga. Muri ibyo aravuga ngo: "Utakurusha gusenga ntakagutera ubwoba." Gusenga ni ubuzima, gusenga bihindura ubuzima, bihindura amateka, bihindura ibihe. Ongera wisubizemo imbaraga, nshuti y'Imana, ongera usenge. Reka nkubwire, uzabona itandukaniro. Nusenga uzabona itandukaniro, nushaka Imana uzabona itandukaniro, nusenga uzakira ubundi bwiza, nusenga uzakira icyubahiro, nusenga uzakira indi myambaro, uzambara imyambaro yo kurabagirana. Nusenga abantu bazibaza ngo ni we cyangwa si we, bazasigara bibaza, kuko ya shusho ya kera uzaba wayikuyeho. Mu gusenga hari ishusho ituvaho, mu gusenga hari imyambaro ya kera ituvaho, ukambara imyambaro mishya. Imana iguhe umugisha, Imana igushoboze gusenga, haleluya. Imana igushoboze gusenga. Ngo agisenga gusa, haguruka usenge, ongera ushake Imana, ongera ushake Imana. Reka nguheho gato mu buhamya gato bwo gusenga. Hariho benshi banzi bashobora kumbona nkitangira gusenga, nkikizwa. Nkizwa ntabwo nari nzi gusenga ibyo ari byo, ntabwo nari nzi ngo abantu basenga gute. Nagiye ku gicaniro mu binginzi, abanyamasengesho urabizi, njyamo nkajya mbona abantu barasenga kuva saa 3 kugera saa 9. Ngewe natangira gusenga n'iminota 5 simbe nayirangije gusenga, nkavuga ngo: "Se Mana, abantu amagambo bavuga bayakura? Ese bizagenda gute?" Haleluya! Ariko umunsi umwe umushumba umwe aravuga ngo: "Ndabinginze ngo nimuze dusenga, ngo dusabe Umwuka w'Imana twigishe gusenga." Ndababwiza ukuri, inshuti y'Imana, nagiye nihuta navuga ngo: "Mwuka Wera, ndakwinginze unyigishe gusenga." Iryo joro naragiye, ngeze mu gitanda ndyamye, ngiye kubona mbona ngize iyerekwa, mbona mfite iyerekwa ngo turi ahantu mu giterane, ariko njye ngo niryamiye ku gatebe, njye niryamiye ku gatebe, igiterane kirimo kiraba. Muri icyo giterane rero umushumba wari urimo urabwiriza muri icyo giterane nabonaga ari apostle. Ngiye kubona baravuze ngo: "Mama Nelly, haguruka, haguruka usabire umugisha igiterane, umugisha wo gusoza igiterane. Haguruka usengera abantu, usabe umugisha wo gusoza igiterane." Noneho ngo ngiye guhaguruka, umva Umwuka w'Imana ukuntu atangaje, narahagurutse mu nzozi, mpagurutse nsanga nicaye ku gitanda. Umutwe arambaza ngo: "Ese bigenze gute, chérie?" Haleluya! Ndagira ngo nkubwire, dufite Umwuka w'Imana utwigisha gusenga. Haleluya! Ngo uko niko n'Umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga. Niwe utunihira umuntu, niwe utwigisha, ni umwigisha mwiza. Muri ako kanya mpita nibuka, ndabwira ngo: "Ese ntimwasabye yuko Umwuka w'Imana abigisha gusenga?" Narahagurutse njya gusenga, ndagenda njya muri magasin, napfukamye ku mufuka w'umuceri. Inshuti z'Imana, nari nzi ko ndi busenge ya minota yanjye ingahe, ariko nagize umutwaro muri njyewe, ninjira mu masengesho, ntangira kuvuga amagambo ambana menshi, ngira ikiniga cyinshi, ngira agahinda, numva umubabaro wo mu mutima, ndarira koko amarira menshi cyane. Namaze hafi amasaha 2 mfukamye ntaraceceka, amarira ari menshi, numva nuzuwe n'urukundo rw'Imana, numva nuzuwe n'ubwiza bw'Imana, numva ibyaha byanjye byaje imbere yanjye, ndihana, numva nkunze Imana. Imana igufashe, Umwuka w'Imana akwigishe gusenga, agusukaho umwuka wo gusenga, akunihiremo iminiho, agusengeremo mu izina rya Yesu. Haleluya! Kuva uwo munsi ubuzima bwanjye bwarahindutse. Kuva uwo munsi natangiye kwinjira mu gusenga. Ndagira ngo nkubwire, inshuti y'Imana, uko umbona siko nasaga, siko nari imeze. Afashe umwanya wo gusenga, nkajya nsenga niziritse ku giti. Hari igiti cyabaga mu rusengero ahantu muri Ecodim. Saa 8 z'ijoro, saa 9, naragendaga nkakiboheraho, narangiza kukiboheraho nkagifata cyane, abandi nkabacika, nkajya ku giti nkavuga ngo: "Mana, ndagusaba igikundiro cyawe, ndagusaba ubwiza bwawe." Nta shusho nari mfite, nta bwiza nari mfite, nari ngowe, inshuti y'Imana, nta muntu wari kungirira impuhwe. Ariko Imana yo mu ijuru yumvishe gusenga kwanjye, Imana impindurira ishusho, Imana impindurira izina. Ubu ngubu mumbona uku nguku, wenda wanyifuza cyangwa se wavuga ati: "Imana, uyu muntu ndamukunze." Ariko icyo gihe ntabwo nari mfite umuntu umbwira ngo ndagukunda, ntabwo nari mfite umbwira ngo uri mwiza. Abantu bampitaga bagasuhuza, abandi ngiye bakandenga. Hari ubuzima ucamo bakaba bagucaho ntibagusuhuze, bagasuhuza abandi. Ukeneye guhindurirwa ishusho, ukeneye guhindurirwa umwambaro, iyo shusho bakurebamo Imana ikayihindura mu izina rya Yesu. Nta handi bizabera, ni mu gusenga. Haleluya! Namaze imyaka igera kuri 4 aho hantu. Imana igitondo kimwe impindura amateka. Ngiye kubona mbona abantu batangiye kumbwira ngo: "Uri mwiza, ndagukunda." Mbona ubuzima butangiye guhinduka, abantu banyitaho, abantu batangira kumpa Imana, abantu batangira kuntwara mu modoka zabo, kandi Imana izana abantu b'icyubahiro. Ndagira ngo nkubwire, ibi bintu birakora. Gusenga bikingura ijuru, gusenga biduhindurira ishusho, gusenga biduhindurira izina, gusenga biduhindurira imyambaro, gusenga biduhindura amateka, gusenga bihindura ubuzima. Ndagira ngo wongere winjire mu gusenga, wongere ushake Imana, nshuti y'Imana. Imana itakubashye ntawakubaha, Imana itagukunze ntawagukunda, Imana itakwitayeho ntawakwitaho. Byose bizava mu gusenga. Shaka Imana n'umutima wawe wose. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo mushake Imana n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose n'imbaraga zanyu. zanyu zose. Iki ni igihe cyo gushaka Imana n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe. Rikambwira muri Yeremiya 29, kuva ku murongo wa 11 kugera ku murongo wa 14, haravuga ngo: "Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ngo ni ibyiza si ibibi, kugira ngo mbareme mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma, ngo muzagenda munsenga, ngo muzashaka mumbone, ngo nimunshakane umutima wanyu wose, ngo nzabonwa namwe, ni ku Uwiteka." Haleluya, haleluya! Ngo muzagenda munsenga, ngo muzashaka mumbone, nimunshakane umutima wanyu wose, ngo nzabonwa namwe, ni ku Uwiteka avuga. Iyo ushatse Imana urayibona, iyo usenze Imana irumva, iyo uhamagaye Imana iritaba. Nushaka n'Imana umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, Imana izakwiyereka, Imana izaguhindurira ishusho, Imana izaguhindurira imyambaro, uzaguha kurabagirana. Mose ngo yamanukaga umusozi ntibe bakibasha kumureba mu maso kubera ubuzima bwo gusenga. Injira mu gusenga, nshuti y'Imana, amateka azahinduka. Injira mu gusenga, nshuti y'Imana, uzakira igikundiro cy'Imana, ishusho yawe izahinduka kandi n'imyambaro yawe izahinduka, izahindukira mu gusenga. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Gusenga, gusenga utagize icyo witaho, utagize icyo ushingiraho, bikingura imiryango. Ikindi cya kabiri, bikingura ijuru, bikingura ijuru, bikuzanira icyubahiro, bikuzanira ubwiza, bikuzanira amavuta, urasigwa. Mu gusenga niho abantu basigirwa amavuta. Aya mavuta mwumva abantu basaba ntabwo ari ayo mu ihembe. Amavuta yo ava mu gusenga ni amavuta utakakwa n'umuntu wese, ni amavuta atavogerwa, amavuta twakirira mu gusenga. Ayo mavuta nta muntu wayakwaka, nta muntu wayavogera, nta badayimoni bayavogera, nta bantu bayavogera. Ni amavuta adahangarwa, ni amavuta adakorwaho. Haleluya! Senga wakire gusigwa. Icyo ni ikindi tujya dukura mu gusenga: twakira amavuta y'Imana, twakira gusigwa n'Imana, gusigwa kudahangarwa, gusigwa kudakoraho, kudakorwaho. Imana igusige, winjire mu masengesho yo gusigwa. Imana ibagirire neza, Imana ibatangaze. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, haleluya, haleluya! Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, ijuru rigukingukire, Imana itangire iguhamye, Imana itangire ikuvuge, Imana ikwamamaze. Urekere kwiyamamaza, urekere gushaka ko bakuvuga, urekere gushaka ko bagukunda. Imana nikwamamaza uzamamara. Sorry. Imana nigukunda bazagukunda. Rekera kwigura, shaka igikundiro mu maso y'Imana, shaka gukundwa n'Imana. Imana iguhindurira ishusho, Imana iguhindurira imyambaro. Reka dusenge muri aka kanya. Iryo ribe isengesho ryawe. Imana ikwamamaze, iguhamye, ikuvuge. Imana iduhindurire ishusho, iduhindurire imyambaro. Iyo myambaro bari bakumenyereyemo, iyo shusho bari bakumenyereyemo, Imana ihindure. Data, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, Imana nzima, Imana ikomeye, Mwami Mana, gusenga bikingura ijuru. Tubonye, Data mwiza, umwana wawe ukunda cyane Yesu Kirisito ngo ari kubatizwa, Mwami w'abami, ngo arasenga. Agisenga yari kumwe n'abandi. Uwo mwanya ijuru riramukingukira, ngo ijwi rituruka mu ijuru rivuga ngo: "Ni wowe mwana wanjye nkunda, ngo nkakwishimira." Haleluya! Mana, dukeneye kumva ijwi ryawe. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, reka ijuru ryacu ridukingukire, reka ijuru rikinguke ku buzima bwacu, twumve ijwi rituruka mu ijuru rihamya ko turi abana ukunda cyane. Reka ijuru riduhamirize, Mwami. Reka ijuru rigire umuntu rihamya, rigire umuntu ryamamaza, rigire umuntu rivugira, rigire umuntu rivugira, abantu babyumve, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mwami Mana, turagusaba ngo duhamirizwe nawe, byiringiro bizima, Uwera wa Isiraheli. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, Mana, ngo Yesu agisenga, ngo uwo mwanya ishusho irahinduka, ihindukira imbere yabo. Ngo agisenga, ngo n'imyambaro ye ihinduka umweru, irarabagirana. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, Mwami, turasenga kugira ngo ishusho yacu ihinduke, Mwami, uko abantu bari batumenyereye, uko isi yari utumenyereye. Bamenyereye. Reka Data wera bihindukire imbere yabo, bihindukire imbere yawe Mwami. Turasaba ishusho nshya, turasaba ubwiza bwawe, turasaba kurabagirana, turasaba gucya, turasaba igikundiro cyawe Mwami w'abami. Data wera, reka ishusho ya mwene data ihinduke, reka imyambaro ye ihinduke, uko bari bamumenyereye, uko bamubonaga bihinduke mu izina rya Yesu. Yakira ishusho nshya, yakira ubwiza bushya, yakire kurabagirana, yakire guhamya nawe. Uwiteka umuhamirize aho waba hakorera mu izina rya Yesu. Urakoze kubidukoreye, urakoze ko gusenga kwacu gukingura ijuru Mwami. Mana, uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Turagushimye, turaguhimbaje, ni mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza. Senga, senga, wongere usenge, ijuru rizagukingukira. Senga, senga, wongere usenge, ishusho yawe izahinduka. Senga, wongere usenge, imyambaro yawe izahinduka, wambare kurabagirana. Haleluya! Imana iguhe kurabagirana, Imana iguhe ishusho nshya, Imana iguhe ubwiza bushya, Imana iguhe igikundiro gishya, Imana iguhe amavuta mashya, Imana iguhe kurabagirana, Imana ikuvugire, Imana ikwamamaze, Imana ibagirire neza. Ndabakunda cyane. Twongere dusenge, twongere dushake Imana. Ongera ufate umwanya wawe n'Imana, ushake mu maso y'Imana, ubuzima bwawe buzahinduka, amateka azahinduka. Ndabakunda cyane rero, Imana ibagirire neza. Bye.